gakiza gashobora kubabarira umuntu. Uriya mugabo yababariye umuntu wamugiriye nabi mbibona, aramubabarira kandi afite uburenganzira bwo kumukoresha icyo ashaka, aramubabarira. Uriya yitwa Claude. Tujye tuvuga n'ibintu dutangira ubuhamya bugaragara. Arahemukirwa mu rwego rukomeye. Komeza uhagarara aho ngaho Claude. Uriya niwe papa Charlene, n'umugabo wa mama Charlene. Agakiza gashoboza abantu kwihangana. Ni n'umukristo wacu umunyakabanda turasenga, niyicarira. Agakiza. Agakiza gashoboza umupastori kubana na mwarimu. Ntabwo ari mikorofone nshaka rwose, icyo nashaka genotype. Noneho araye arwana baramuzirika. Bamuzirika ikarahise, bamuzirikira ku mapingo gutya. Ngeze indera nsanga umugore wanjye ari kunyagirwa n'imvura nyinshi n'amapingo, yambaye n'ubusa. Ndamwitegereza, abadayimoni bakambwira ngo barakajya ngo wakwigendeye. Abantu bajya bumvira amahugurwa y'ikuzimu, abazimu baramugura we barakajya karame. Urano yakira umugore wawe ntiwamugane, wamutaye ukiruka, ntari koko. Muve mu mahugurwa y'abadayimoni twongere dukizwe. Abadayimoni bikoreka ko abantu bakwanze. Shitani yikoreka ko abantu bose ari babi. Babi wabonye ni babandi, ariko nabeza baracyahari. Abadayimoni bikoreka kupfuye. Sanze ameza atya mbwira Imana ntuwite. Umuntu w'umugabo urihandagaza ugahemukira umugabo mugenzi wawe. Urabona utambabaje koko? Ariko wambabaza utambabaza sinzira ngo imperuka irageze ngo nta muntu ngo zongera gusubira mu rusengero ngo uzarusuramo Imana izamwicirayo. Ni kandi imperuka yarageze. Gusa Imana izabigarutse mu isi gukora iki kandi imperuka yarageze? Ngo nyine ngo nuko. Ngo ikindi. Ngo Imana yatubwiye ngo umuntu uzongera gutanga amaturo mu rusengero. Ngo nta mugisha ateze. Ngo noneho uzibeshya akayatangira kuri telefone. Ngo telefone ye izabura rezo. Ngo nta uzongera kumuhamagara. Ndavuga nti karabaye. Ati none twe twabuze aho tubuvuga. Ati genda ubituvugire. Ntese genda bivugira yuko wumva insengero ntazi igihari. Ngo nurutabona naho bivuga ngo urajya bandangira ngo aho najya. Sanga abahungu bafite ibikomere bakabyita imvugo y'Imana. Ahubwo baragira ngo banyure mu bikomere byabo batume nanjye njya mu ishyirahamwe ry'abanzi b'Imana. Imana ibavume turi kumwe nanjye amacandwa narukire. Avuganira kaniyarurema bise nabivamo. Haciye akanya. Harambwira tugende ubitangariza abantu. Ndavuga ni noneho nimba guturira kuri telefone ari bibi, reka nze mbanze mbigerageze. Masabye mu mopeyi ku itorero iwacu, nohereje amafaranga 2,200, nayifite 42 kuri telefone. Ndayohereza ndituriza. Nka saa 10:00 mbambonye 28,000, banongeye nohereje 2,800. Mu gitondo nsanga telefone yangira iriho 210. Ndavuga niba ari uko Imana izifunga. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Mwiriwe neza abarokore, abakristo mwiriwe neza, abana b'Imana mwese mwiriwe neza. Yesu ashimwe cyane. Bateye amakorasi menshi ariko imfashe iravuze ngo biva mu gusenga. Biva mu gusenga, barokore biva mu gusenga. Iyo dusenze biva mu gusenga, yo ntahandi biva. Ibimubona myenda twambaye, bagore dufite, umugabo ugira. Viva mu gusenga. Nayumvise cyane, n'ubu ndacyayumva. Imana ishimwe. Abana dufite karuvati yi, niko tubona uyu musatsi. Byose biva he barokore? Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuza kandi mwikoreraga. Imana ibahe umugisha. Dusome igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa
igice cyaho cya 26 mbaganirize. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 26 mbaganirize ijambo ry'Imana nk'uko Imana impaye kuri baganiriza. Dusome. Haranditse ngo Agiripa abwira Pawulo ati wemerewe kwiregura. Pawulo arambura ukuboko ariregura ati ibyo narezwe n'Abayuda byose mwami Agiripa ndishimye ko ari wowe ngiye kubyireguriraho kandi cyane cyane kuko uzi imigenzo n'impaka byo mu Bayuda byose nicyo gitumye nkwinginga ngo wihanganire kunyumva. Ingeso zanjye uhereye mu buto bwanjye ubwo nahoraga mu bwoko bwacu ni Yerusalemu uhereye mbere na mbere Abayuda bose barazizi kandi baranze uhereye mbere na mbere ndetse bakwemera guhamya yuko nari umufarisayo wo mu gice cyarushaga ibindi byo mu idini yacu gukomeza imihango. None mpagaritswe gucirwa urubanza kuko niringira kuzabona iby'Imana yasezeranije basogokuruza iby'imiryango 12 yiringira kuzabona ikorera Imana n'umwete mwishi ku manywa na nijoro kuko ari byo niringira. None mwami nicyo gituma ndegwa n'Abayuda. Niki gituma mugira ngo ni ikintu kidashoboka kwemerwa ko Imana izura bapfuye? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dusome umurongo wa 24 w'icyo gice. Dusome umurongo wa 24 w'icyo gice cya 26. Akiregura atyo Festo avuga ijwi rirenga ati urasaze Pawulo, ubwenge bwawe bwinshi buragushajije. Pawulo aramusubiza ati sinsaze nyakubahwa Festo, ahubwo ayo magambo nyavuganye ukuri no kwitonda ndetse n'umwamaze ibyo neza kandi ndabimubwira nshize amanga kuko nzi ko ntacyo muri ibyo ayobewe kuko bitakozwe rwihishwa. Mbese mwami Agiripa wemeye ibyahanuwe? Nzi yuko ubyemeye. Agiripa asubiza Pawulo ati ubuze hato ukanyemeza kuba umukristo. Pawulo ati ndasaba Imana kugira ngo haba hato haba hanini uretse wowe wenyine, ahubwo n'abanyumva uyu munsi bose bamere nkanjye keretse iyi minyururu. Umwami ahagurukana n'umutegeka mukuru na Berenike nabo bari bicaranye basohotse baravugana bati ntacyo uyu muntu yakoze gikwiriye kumwicisha cyangwa kumubohesha. Agiripa abwira Festo ati uyu muntu abarekuwe yaba atarajuririye kuri Kayisari. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dusome rwa mbere rw'Abikorinto hanyuma dusome tubone uko tuganira ijambo ry'Imana. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, hanyuma dusome tubone uko tuganira ijambo ry'Imana mu buryo Imana iduhaye ngo turiganiremo. Mwakoze kuza. Igice cyaho cya mbere urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto, igice cyaho cya mbere turasoma umurongo wa 4 ariko dusome muri ziriya nyuguti zivuga zigaragaje interuro y'ijambo. Haranditse ngo ishimwe Pawulo ashimira itorero ry'Ikorinto. Hanyuma dusome igice cyaho cya mbere ariko mu rwa kabiri rw'Abikorinto, igice cyaho cya mbere dusoma umurongo waho wa 8 twumve tugeze ku wa 10 twumve uko havuga hanyuma tuganire. Haranditse ngo bene data ntidushaka yuko mutamenya amakuba yatubereho muri Aziya ko twaremerewe cyane kuruta ibyo dushobora ndetse bigatuma twiheba ko tuzapfa twibwira ko duciriwe iteka ryo gupfa kugira ngo tutiyiringira ahubwo twiringira Imana izura bapfuye. Yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringira ko izakomeza kuturokora. Imana nihabwe icyubahiro. Tubumbure mu gitabo cy'Abaheburayo ariko ntituhasome, tube tuhabitse. Ndaza kubabwira igihe tuhasomera hanyuma tubumbe Bibiliya, ariko buri wese icyo gitabo cy'Abaheburayo ashyiremo akantu. Ndaza kubabwira igihe tuhasomera. Igice cyaho cya kabiri mubumburaho, nuhina urupapuro ruhiniremo, nutambika amakanta agatambike, aho wicaye hari umwanya nushaka Bibiliya uyitereke aho nk'uko iyanjye imeze ifunguye. Ndaza kubabwira igihe tuza kuhasomera.
Yes ashimwe. Abaheburayi igice cya kabiri tuganire. Ndashaka rero kubaganiriza ijambo rigufi ariko ririmo ibintu bisobanuro byinshi byitwa inyungu z'agakiza, inyungu zo gukizwa, inyungu zo kubana n'Imana, inyungu zo kwemera Yesu, inyungu zo gukomerera mu gakiza, inyungu ikivamo. Ndashaka kubivugira iki? Ndashaka kubivugira uruhererekane rukomeye rw'amagambo y'abapagani batubaha Imana, bahora babaza ngo Imana yacu bahehe, ibyo mwiringiye bibamariye iki, ibyo mwizeye bibamariye iki. Ndashaka rero gutangira itangazo rigaragaza icyo bino bintu tubamo bitumariye. Mbwire n'ubirimo ngo nabigumamo ntacyo azabiburiramo. Izina rya Yesu nirihabwe icyubahiro. Mbwire n'uteganya cyangwa urehareha, hari ukuntu umuntu atunga agatima karehareha, urehareha kubivamo. Ibintu iyo ubijemo ukabijyamo wamara ukabivamo, uba mubi kuruta iyo utari kuzabizamo. Ariko ibintu iyo ubijemo urimo ugakomeza kubizamo, uba mwiza kuruta cyane uko wabitekereza. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Turasomye mu gitabo cy'Abaheburayo, ndababwira amagambo kubw'impamvu zanjye. Abantu barimo barakeresa agakiza bakagafata nk'ikintu gisanzwe, ariko ntibisanzwe, ntabwo gukizwa bisanzwe, ko ari abantu batakijijwe kandi ubona babishobora, ntibyakunda. Hari n'abifuza gukizwa bidakunda. Ntabwo rero kubukijijwe ari ibisanzwe, ni igitangaza gikomeye. Twagakwiye gukomera Imana mu mashyi kuko twabonye igitangaza gikomeye. Kubona Imana iguhindura, ikaguhindura wowe, ikakugira wowe, ukaburi wowe ukumeze, ni igitangaza gikomeye. Ko hari abo tungana batakijijwe batakinariho, ngewe nko mu bo tungana mu kigero cyanjye, ku musozi wacu hasigaye bake. Abatarakijwe benshi barapfuye, abatarabonye Yesu barapfuye, udapfuye arafunze, udafunze ariho adigadiga. Ariko icyo bita agakiza ni Imana umuntu ahabwa kandi akayihabwa na nyirako. Iyo abonye akaguhaye aranagakurikirana, hari igihe katagucika nyirako kuko azi uburemere bwako, aragakurikirana. Inyungu z'agakiza. Dusomye mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, dusoma mu gice cyawo cya 26. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, dusoma mu gice cyawo cya 26. Iki gitabo nimuze kucyitegereza duturutse hano mu gice cyaho cya mbere, muraza kukireba. Ariko bamwe na bamwe ntibajye banacyumva, ntabwo bajye bacyumva. Ariko nimuze gusoma kino gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa muhereye ku gice cya mbere, muraza gusanga hari umugabo cyangwa umuntu urimo uhamagara undi. Musome murebe. Igice cya mbere kiratangira kivuga ngo Teofilo we, biragaragara ko ari umugabo urimo uhamagara undi. Aramuhamagarira iki? Atangiye amubwira ngo muri cya gitabo cya mbere nanditse, nabanje kukubwira ibiriho, nkubwira n'ibikorwa n'imikorere y'uyu mugabo. Noneho amagorwa nahuye nayo, mbonye ibyo uno mugabo akora bihabanye n'ibyo ntekereza. Urimo avuga ibi ni umudogiteri wize, ufite ubumenyi ndengakamere, ariko afite n'ubwenge bw'Imana. Uyu mugabo uri muvuga bino ntaho ahuriye na barakagira, tubyumvikane. Uyu mugabo uri muvuga bino ni dogiteri yarize kugeza ku rwego abona doktora, yitwa dogiteri, yitwa Luka. Ariko arangije akurikiranye ibintu bya Yesu, abitangira asa n'ubigenzuza umubiri, arabikurikirana gake, agenda areba abantu bakurikiye Yesu, ariko aravuga ngo njyewe mu bwenge ngira no kwiga kwanjye, ntabwo nza kubifatira hejuru nk'abandi, ngiye kunyura mu bushakashatsi bw'ubwenge bwanjye, nzareba kuriya mugabo koko ibintu akora ari byo cyangwa atari byo. Ngo aramugenza, ntimugire ngo ubura abatugenza, bariho pe. Abantu bagenzura kukijijwe barahari, intumwa zigutumwaho zirahari, abo mwandikirana kuri telefone 30% cyangwa 40%, hari igihe wagira ngo ni urukundo rwinshi yagukunze, ariko ari amakuru arimo gushakamo. Babyeyi, bakobwa, basore, bagabo, bagenzi banjye, agakiza kacu gafite ibintu byinshi bikagenzura kandi kagira n'intumwa nyinshi zigatumwaho. Ariko kukwigatanga iz'uburemere bwako,
niyigigiraho inyura yabona ibyo bintu byose bizakangiza ikabikubitira kure bitari byakugeraho izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Uyu mugabo ngo agenzura agakiza arakagenzura, agenzura ababana na Yesu arabagenzura. Yesu rero kugira ngo amwereke ko ibyo akora ari byo, aza gutoranya abantu arababwira ngo mwebwe ndabahamagaye, nzabahindura gutya, nzabahindura gutya. Mubyibuka ko hari umugabo wigize kumubaza mu nama nkuru, arabaza ngo ariko wa mugabo njyewe nsiga umugore, nsiga abana, nsiga byose ngo ukurikire? Hari igihe ubundi ibi bintu byawe waduhamagariyemo by'amagambo gusa, magambo gusa? Tugenda duhindura isi, amagambo gusa. Mugende mukiza abarwayi nta nshinge tujyanye. Ubundi ibi bintu byawe twajemo dusize abagore, ni mwihinga tunaniwe guhinga, uwutubonye abona turi abanebwe, ni igihe cy'isarura tunaniwe gusarura, uwutubonye abona turi abanebwe. Ibi bintu byawe twajemo ni ibiki wa mwami? Ubundi se nimba twaranabijemo ko nta muntu ukora ntahe, ubundi ubona uzaduhemba iki? Umva amagambo Yesu yabashubije meza cyane aryoshye. Uwasize inka ye cyangwa umugore cyangwa abana cyangwa inzu ye cyangwa se cyangwa nyina, umva kano Yesu Yesu ashyiramo, yaravuze ngo nzabimusubiza byose uko byakabaye, ariko nindangiza nzamuha ibirutaho kuba byiza inshuro ijana. Ubu ni ukuvuga ngo twicaye hano dufite n'ibirutaho inshuro ijana, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Nimusoma muri iki gice cya mbere mukagera ku murongo waho wa 15, murahasanga umugabo witwa Yuda wari umaze kugambanira Yesu, akoze amahano akomeye ngo agire umusimbura barokore akagakiza. Iyo ugataye ntuzagira ngo Imana igire icyuho. Icyuho ubwo ni ikira? Wowe uramutse uvuye mu mwanya ntuzagira ngo uwo mwanya usigayemo ubusa. Iyo uvuyemo hari undi muntu uri aho hafi Imana iwushyiramo. Uyu mugabo rero witwa Yuda amaze kugambanira Yesu agira ngo umurimo w'Imana uzahagarara, ariko Imana iravuga ngo nimutoranye undi muntu mumushyira mu mwanya we. Batoranya Matiyasi bamushyiramo, aziba icyuho. Ndagira ngo mbabwire ko mu gakiza nta cyuho kizabamo. Nubwo ujya wibwira ngo hari abaguye baraguye, ariko hari n'abandi bari mu nzira baza, gumana agakiza ugakomereho, utazavuga ngo ntahari ntibyakorwa, ni njyewe wari ushoboye nyiri hariya nabikora, utaraza ibintu byarakorwaga kandi neza, ahubwo uje twafatanya kandi bikaba byiza. Yesu ashimwe cyane. Nimusoma muri iki gice rero mukagera ku murongo waho wa kabiri, niwo muza gusangira ngo intumwa zuzura umwuka wera, abantu b'Imana Imana irabafasha, ibonye nta bundi bufasha bazagira, ibonye nta musekirite uzabahagarara iruhande, ibonye nta mupolisi uzabahagarara imbere, ibonye nta musirikare uzabajya imbere, iravuga ngo aba bantu ngiye kubaha umufasha witwa umwuka wera, azajya bashakira amakuru ataramenyekana abamenyeshe byenda kubaho bitari byaba, abigishe n'inzira yo kunyuramo kugira ngo batangize agakiza. Umwuka wera araza, turashimira umwuka wera waje utumenyesha bya bindi mwigize mubona, kakubwira ngo barakagi wakoze ibyaha ihane runa byagenze. Uriya ni umwuka wera mwari kutubwiza nyukuri. Rwamigabo yajera ariko ari mu nzira ze, biranashoboka ko hano hicayemo umupolisi cyangwa se n'inzego izi zibanze, inzego bwite za leta. Nta muntu ushobora kuza muri uru rusengero ngo akubwire ngo wa munyabyawe haguruka, ntabwo bishoboka. Niyo yazana amapingu yaka umuriro ntabwo wamukundira, ariko umwuka wera kwemeza icya ukihagurutsa ugapfuka mukihana, kuko umwuka wera aruta abantu. Twamukomera amashyi. Bibiliya rero igenda ibigaragaza aba bantu bamaze kuzura umwuka wera. Mu gice cya 14 muzahasanga amagambo akomeye, aho Petero yabasobanuriraga ibyabaye akabemeza n'ibyo agakiza, abasobanurira ibyabaye kuko bamaze kuzura umwuka wera. Babaye nk'abadanganyitse, babaye nk'abasazi, babaye nk'ababuze ubwenge. Cyo gituma uzabona bino bintu byacu umuntu utabibamo atubona mu yindi shusho, ariko twebwe tubibamo tuzi icyo bitumariye. Uzabona umugabo arimo abyina, ubona umuntu arimo arasirimba, ubona umuntu ntuzi. Imana yamuremeye umunezero isi idafite, yishimira mu makuba ye kandi akishima. Ikimenyetso rero cyerekana umuntu wakiriye Yesu neza, yishima nta n'ikimunejeje. Niyo mpamvu umuntu turimo tubyina tutanyoye, ibaze rero twakubisamo nk'abiri.
reba uko tubyina nta kirimo ibaze harako twashyize mu byarangira bite turashimira Yesu umenye ikintu mu mwanya wacyo akagikora mu gihe cye hanyuma yarangiza akaturemera umunezero natwe twarangira kuvuga ngo koko aratunejeje umuntu akishima n'ukuri kw'Imana umuntu akishima nkanje ndumva nishimye pe se nanyoye iki ndumva nishimye ejo hari umwana wancokoje numva aravuze ngo umusaraba wa Yesu wadukijije ibyaha musaraba yajya ririmba ryo nanjye nkawubona avuga n'ubu nanjye nakize ububwa nkira ubugegera nkira ubugeruza nkira ubushwi gye nari meze nk'agashwirire singuriya spiriera ngaba abantu twabyirukanye barahari ariko umusaraba uje turebye tuvamo abantu Imana nishimwe umusaraba uje turebye tuvamo twe tuvamo kandi ntacyo wakora ngo umusaraba utagomeza kwigaragaza kuko nibendera ryacu twebwe abakijijwe uramutse rero ushaka go hazagira uwibeshya ajye ku kagari yegera idarapo gusa uryegere gusa cyangwa uryifotorezeho urebe uko bakugira none umusaraba n'ibendera ryacu twebwe abakizwa urumva hari uwapfa kuryirata imbere ngo arashaka kurigenza uko ashaka abizera n'abakizwa dufite ibendera riryo musaraba niyo mpamvu duhora n'ibyishimo iteka Imana nihabwe icyubahiro muze kunsomera igice cyaho cya gatatu muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa murasanga amagambo avuga ngo Petero na Yohana bakiriza ikiremo inyungu z'agakiza ntabwo twakurikiye Yesu ngo birangire bitya no ntabwo twakurikiye Yesu ngo tubire icyuya gusa ntabwo twakurikiye Yesu ngo dukanure amaso gusa isi dukanuza amaso ituzengereza ribera kurora yateye ikorasa aravuga ageze mu hagati aravuga ngo guri Imana uri Imana waduhaye ibishyimbo muri coronavirus nubwo bitashyaga ariko twarabibonye hari igihe mudatega n'amatwi bibera mu rusenge nubwo bitashyaga ariko twara agakiza mu gakiza dushobora gukiriramo indwara kwa muganga batakijije mu gakiza dushobora kuboneramo ihumure n'amahoro nta ntambara yabaye nta sasu rivuze mu gakiza dushobora gukiriramo nana mibayo ngo tubigenze gute agakiza gusa kakabishyira ku murongo ni ukuri kw'Imana agakiza agashyira ibintu ku murongo Petero na Yohana ngo bari abagabo beza bakunda kujya mu nzu y'Imana ngo bahaguruka nk'isaha ya cyenda baherekeje mu rusengero basanga ikirema ni Bibiliya ibivuga ntabwo nkosora Bibiliya njyewe mu mvuko z'iki gihe baravuga ngo nababana n'ubumuga je si nkosora Bibiliya ndabisoma uko byanditse ngo basanga ikirema kiyamaze imyaka gisabiriza ejo bundi nahoze nkora ubugenzuzi kubera iminsi y'imperuka n'ikunda ry'ibintu kuruta abantu iki kirema iyo kiza kubaho muri iyi minsi y'imperuka bakagishyira hamwe mu madini yo muri iki gihe ku irembo rimwe bari kukirukana bativaha babaza babonye amaturo abaye make bari kukirukana batubanza kiri ari cyo bayaha twebwe twayabuze ni ukuri hari amadini yari kukirukana none babana kuko bari bafite ubwenge bw'uko imbere kabone nubwo atinjiye mu nzu y'Imana ari mu mbuga y'inzu y'Imana birashoboka ko byava mu nzu y'Imana agakirira no hanze bamuzana mu nzu y'Imana imbere y'urusengero ngo akajya asaba agasa mwamfasha munsayidire sayidira masikini ngo baramuha abari bageze icyo bafite noneho umuntu w'Imana ukijijwe kubera ku Imana imugira n'umusirimu hari igihe muhuru kagira ngo hari icyo afite wowe ukamusomamo ibyo afite nyamara ntabyo afite nicyo gituma umurokore mwiza ukijijwe iyo umurebye ugira ngo yageze yajya kandi mu rugo rukinga batatu kubera iki Imana yamuhaye umutima unyurwa imuha no kwiyubaha iyo umuboneye muri kwa kwiyubaha n'umutima unyuzwe ugira ngo atunze bya mirenge ahubwo kuko atunze Imana gutyo Imana imubereye byose iyo umubonye umubonamo bya bindi aba bagabo rero nabo niko bari bameze nta kintu bari bafite ariko bari bafite Imana muri bo bari bafite agakiza ka Yesu ngo baramanuka bagera mu rusengero bageze imbere y'urusengero umuhungu arabare baravuga ati barakagira wambaye kositimu arampa n'ukuri ngo cyarakanuye niko bibiri ivuga
Bibiliya yavuze ngo kirabatumbira cyarakanuye kirabareba. Wamfasha ari umuntu ugusaba akagutera n'impuhwe muri gare ya Kimironko, hari umwana ugenda atya, iyo agusabye akabona ntiwumva, akora akunda akagira gutya, wabona akunda atumva akakwegera akajya kubwira ati kute, agakora uburyo bwose akumvisha ikibazo, byakwanga akaguhobera, byakwanga akaguhanagurira inkweto. Sinzi niba hari uwari wamubona muri gare ya Kimironko, nakana ubona agasana kadakomeye mu maguru yako. Bibiliya iravuze ngo bakigera mu marembo y'urusengero, uyu mwana cyangwa se uyu muntu usaba ngo arabatumbira, bati mwama agiye bagiye kugenda abatanga akaboko, ati mwigende. Umuhungu aramubwira ati nyamara uyu muntu tudakorerwa isoni imbere ye, Yesu twizeye afite byose, ibyo dusaba nabyo dufite, ariko twabimusabira ubifite. Nicyo gituma mwaje aha. Ibyo mudusaba nabyo dufite, ariko twabibasabira ubifite kandi yabibaha, n'ukuri kw'Imana. Ibyo mudusaba, ibyo murimo musaba Imana nabyo dufite, ariko twebwe Imana twayisaba yaduha ikaguha, nanjye ikama. Ejo tukazahora tuvuga ngo Uwiteka yadukora ibikomeye, natwe turishimye. Ngo kirabatumbira, arangije uwa mbere aramubwira ati none wowe turebe kandi ntuhumbye. Muhungu ngo yarabarebye, kwa kubareba nabo mu mutima akajya avuga ati ariko mwami Yesu, ubundi uyu mugabo azahora asaba hanga, waduhaye za mbaraga wavuze ko tuzagendana nawe tugakiza abarwayi tugahagurutsa baremaye, uyu muntu nahaguruka ko atazongera gusaba, warangirije ikibazo rimwe. Ndifuza ko umuntu wateranye uyu munsi hano, Imana hari ibibazo yarangiriza rimwe, nubwo mwisi ibibazo bidashira, ariko Imana imbabarira igira ibintu irangiriza rimwe, bishyire mu matwi yawe no mu maso yawe mu izina rya Yesu. Muhungu ngo arangije aramubwira tumva, ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko agakiza dufite kaguhesha n'ibintu. Haguruka ube muzima. Igihungu cyarahagurutse kandi cyaneje, uzi ko atahagurutse yiruka ataha, ahubwo yahagurutse yinjira mu rusengero. Ndashimira Imana ko Imana izakoresha imirimo yayo ikagarura abantu mu nzu yayo, kuko dufite abantu bakomeretse ngo badashaka kugaruka mu rusengero. Ubundi nahuye n'umubyeyi umwe arambwira ati barakagi, ati muzagumana ibisengero byanyu. Ntibyagenze gute? Hati nibikorari byanyu muzabigumane. Ntibyagenze gute? Abararize ndavuga ni kambayeho mu muhanda, baragira ngo uyu mugore mugize. Hati narinzi ko mu rusengero ari ahantu heza. Hati none nahahuri, arambwira we, arambwira we. Nanjye ndangije ndamubwira nti ariko abo wabonye nibo babi, none se ko jye uri mubimbwira, urabona ndi mubi kandi nkiri uwo mu rusengero ngo wamugane. Aba wabonye nibo baba ariko nabeza baracyahari, wiza n'impamvu zikubwira ko utazagaruka mu rusengero, kuko uru rusengero n'izindi ubona ntabwo ari iz'abantu. Ni Bibiliya yavuze ngo nzubaka inzu yanjye yitiriwe izina ryanjye, umuntu uzahagera arushye nzamuruhura. Twaje rero tuzanywe n'Imana, ntabwo ari umuntu watuzanye, ahubwo jye nababazwa n'uwambwira ngo ntuzarugarukemo, naho uwarumbabarizamo yaba nteye kuruzindukiramo. Igice cya gatatu ku murongo wa 11 handitse ibintu bigendanye na Petero yigisha abateranijwe no kureba ibyabaye. Cyo nkihorere. Nimugera mu gice cya kane murahasanga ibintu bigaragaza abatambyi bafata Petero ngo bamugirire nabi. Ibintu by'akagambane k'abakozi b'Imana bimaze igihe. Ntabwo ari ibya nona. Ibintu by'imirwano y'abakozi b'Imana si ibya nona. Noneho hari ibyo sigaye mbona agahinda kakanye. Abantu bararwana. Gutyo ibindi mbyihorere. Nimusoma mwumve icyo agakiza kamaze muri iki gice cya kane, mugasoma ku murongo wa 13 haranditse ngo babura uko babagenza barabarekura. Agakiza kajya kadukura mu makuba, kagatuma tuva aho twavugaga ngo turagwa, bikarangira tugeze aho Imana idukiriza. Barokore mufite agakiza, nimugakomereho, kagiye kuturokora mu ikorosi riri imbere aha. Yewe gadata mwana wabuze se. Imbere hari ikorosi kandi rimeze nk'irimennyemo amashaza, rinyerera kubi. Ariko agakiza tekereza ko kazarirenza abagafite, bakisanga hakurya y'ikorosi, kuko bakomeye mu gakiza, bakomera ku Mana nyirinzira. Bageze muri rya korosi, Imana irabambutsa ibageza hakurya, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro.
nimusoma rero murasanga bavuga ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana ngo barabafata bashaka kubagirira nabi ngo ariko haciye iminsi bibuka ko babanaga n'umwami Yesu baravuga ngo bari abantu ntimwabashobora kuko babana n'umugabo ukomeye nimushaka no kubarwanya ibyabo ntibizakunda umuntu ukijijwe neza ntabwo wamurwanya ngo bishoboke jyewe mfite ingero nyinshi mu minsi yashize twashyinguye umuntu turi ku irimbi umuntu umwe twumva araturitsareze ngo arapfuye we ngo ubu koko aragiye ngo ayiwe ngo ubu se koko miliyoni zanjye eshatu ngo bamanukanye nazo ngo cyangwa zijyanye nawe mu nda ye ku irimbi kwiri ngo ariko nta kimbabaje yuko yambeshyaga ngo ni umuntu w'Imana ngo none aranyambuye ubu dufite abantu bitwikiriye Imana barahemuka Imana ni Imana Imana iratuje uziko Imana abantu bayibisha igaceceka uziko Imana abantu bayibeshyera igaceceka ihibereye kavuga ati wabikora utabikora aho ujya niwanjye ntunavayo niwanjye ntunapfura uwanjye uri na muzima uruwanjye aho nzagufatira ndahaze buriya niyo mpamvu yicecekera barangije baramugana ngo oya mwinse ngo mwingarura ngo runangura yajyanye ngo genda ngo umuzimu wawe ntazankurikire kwirimbe kandi mu gihe abandi na ndamukunze umuntu yakoresheje ukuri kwe ubundi barabaza ngo nta muntu barabafite ikibazo ngo nta agakiza gatuma tumenya isi dutuyemo iyo ari yo kakagera no ku rwego katwigisha kuvuga iya buriya muntu akijijwe ntaba yarakoze biriya iya abafite agakiza akamugira inama kuko agakiza katwemerewe no kwihangana mu makuba twagera mu makuba yacu kakagenda kayafata ntabwo gukizwa bikuraho amakuba nta nubwo bikuraho kugeragezwa kuko bibiliya ivuga ngo mwumve ikintu gisekeje mwebwe abageragezwa nk'uko Imana ishaka mubitse ubugingo bwanyu muremyi wanyu nimurangiza mugomeze mukore neza nimunyumvire kandi umuntu arabana n'Imana akanageragezwa nayo yarangiza ngo nakomeza ayikorere ni ukugaragaza ko agakiza kadakuraho ibyago cyakora cyo karindira mu byago Imana ntihabwa icyubahiro igice cya gatandatu ni mu gisoma ndashaka kugera ku gice cya cyenda kugira ngo mvuge biriya bintu navuze igice cya gatandatu ni mugisoma mugasoma ku murongo waho wa mbere murahasanga iby'abadiyakoni ba mbere uko umudiyakoni yabagaho uko yatorwaga uko byagendaga murabisangamo apana uyu munsi aho kugira ngo abantu barebe ko abantu bakijijwe ahubwo barebe ibyo bagezeho kuvuga ati barakagira dukeneye amabuye yayaduha nta mpamvu zo kureba ingeso ze katumushyire mu mwanya azadufasha runaka akora mu nzego za leta tumugira umudiyakoni azatuvuganira muri leta ariko kirengagiza ko akora muri leta ariko leta atariye noneho bigatuma umurimo w'Imana udakorwa na bene umuhamagaro ugakorwa na bene gutoranywa ntidusobanuye ko bari muri izo nzego bataba abadiyakoni ariko hari n'abarimo batari ngombwa nicyo nari nshatse kuvuga nimusome igice cya karindwi murahasanga ibibazo Stefano yahuye nabyo ngo akubitana n'abapagani bo mu rusengero ariko Stefano yari umurokore ukijijwe agakiza kaduha imbabazi imbere y'uko abantu bazidusaba Stefano ngo baramwanga baramwangiza aravuga ngo uyu mugabo ntakwiye no kuba uwitwa Sawuli ariwo kiriya gice tugiye kugeraho nasomye ngo ashima ko Stefano yicwa bamutera amabuye Stefano arapfa amaze gupfa mana yo mu ijuru we mbere y'uko apfa ngo ijuru ramukingukira arangira avuga ati uwiteka ubababarire kuko batazi icyo bakora agakiza kaduha imbabazi imbere y'uko tuzisabwa ariko umuntu udakijijwe ahorana kwihorera ahorana ubugome muri we ahora yumva ariko byakagenze bo kagira batya twari mu modoka imwe turimo tuva ahantu numva umuntu umwe yahamagaye undi aramubwira ngo runaka yafunguwe ngo yebaba mana uwahise avugamo n'Imana
ngo ye baba mana yanjye we ahongeraho amagambo akomeye twari twicenye ndamubwira nti se ubuko numvise ubanje imana ukabuna yishorejeho urumva ibyo bintu uvuze ari byo ngo yanga imana nayo niyanga abantu uko bameze ngo izingegera ego ndavuga ni karabaye ariko agakiza ka Stefano kahaye imbabazi umwanzi atanazimusabye aravuga tubababarira uwite ntabwo bazi icyo bakora ahubwo bampaye itike ikungezaho vuba ndiyiziye nibasigarane mu miruho yabo kubwo jyewe ndakijijwe abandi nibakizwa agakiza ubu tugira ababyeyi badakizwa tugira abagabo n'abagore badakizwa tugira abana badakizwa tugira n'abanyarwanda badakizwa uti gute nibyo mvuga mbifitiye gihamya mu Rwanda rwacu kwawe n'ibibazo byinshi bikomeye turashimira Imana aho tugeze ariko harimo abantu badakizwa batazi n'Imana rurema kugera ku rwego umwana ashobora kwikundanira n'undi wabo ntibemere kandi baba mu madini baba mu matoro baba mu nsengero ntibemere niko ye giye gushakana na runaka ubwo hadutse ibintungo by'ibuhumuro n'ibumanzi giye gushakana na runaka y'ubuhumuro ntabwo uzi kuri umunyabumanzi mwagiye mumenya ubwenge nasoni ibuhumuro n'ibumanzi bavugana bate Isamariya n'Iyudaya bavugana bate ababyeyi bakanga ko abana babana ngo ntibahuje saba ibuhumuro bose saba ibumanzi bose ariko isanduku iba y'umuntu umwe icyo kintu cyaranejeje isanduku ni y'umuntu umwe niyo mwaba muri impanga isanduku ibuye umwe niyo mwapfira rimwe muri impanga n'ebyiri niyo mpamvu n'agakiza nak'umuntu umwe dukwiye kukagenzura tutitaye ku marangamutima umuntu wa mbere waciye amoko mu isi ni Yesu abwiye wa mugore aramubwira ngo umva ngo ubwire wa mugore we ko wowe urimurambwira ngo sokuriye abafukuriye iriba muri abayuda natwe turi abasamariya muri abasamariya turi abayuda aramubwira ngo wowe yaba warunyizeye ukankaguha ku mazi ntiwazongera kugira inyota Yesu aca ako kajagari abahindura umwe nubwo tutarimo tubyemera ariko turi umwe ku bw'agakiza somo murongo igice cy'umunani Bibiliya yavuga mu gice cy'umunani ngo abakristo barenganywa baratatana ubu nibyo gihe abakristo bararenganywa baratatana Imana imbabare irinda barokore gutatana kuko turi mu mwaka turi mu gihe tutarimo twerekeza muri viziyo y'ibyiza ku bakristo turi kwerekeza habi mu bakristo ariko kubizera ntacyo twaba kuko twarinze agakiza agakiza kakadukomereza mu buntu bw'Imana bubonerwa muri Kristo Yesu iyo tugeze mu makuba rero kuko iyo makuba ateye nta buru waterura wa mwami twizeye aturenze ibikomba akatugeza hakurya ukajya wibona ahantu utazi uko wahageze ukajya uvuga ngo Uwiteka yankora ibikomeye nanjye ndishimye nibwo uzabona abarokore bagira amashimwe adahura kuko Imana ibaterura mu gihe kitari kimwe Imana nihabwa icyubahiro igice cya cyenda rero igice cya cyenda kiranditse ngo Pawulo abone Yesu abonekera Pawulo mu nzira y'i Damasiko nicyo nashakaga kuvuga kugira ngo ngere kuri cya gice twasomye uyu mugabo dusomye cyangwa aya makuru yose tuvuze hano ruguru siyo nashakaga cyane nashakaga kuko nagira ngo mwumve inyungu z'agakiza kubabanje yewe mukobwa nshuti yanjye mugabo komera kugakiza nutaronka nibyina uzaronka ubugingo buhoraho bagabo bagenzi banjye mukomere kugakiza hari umuhungu umwe babajije ngo watewe n'iki kugwa ukava mu byizerwa ukajya mu ngeso mbi ukajya mu busambanyi ukajya mu biteye isoni umva ko yashubije yaravuze ngo ariko mwagiye mureka kurenganya abantu ngo ubuye umujyi wawe ukirizwamo n'ibi bibero bihora bikanuye amaso bityo ngo n'ibi bibero bihora bikanuye amaso wamubazaga aramubwira ngo ubuse ko twebwe tukiburimo aramubwira ngo sinamenye igihe mwawigereyemo wasanga mwarahageze bitaraza bikahabasanga njyewe naje mbihasanga agakiza ntabwo ari uko ibyo ibikangura abantu bidahari ariko kuko Kristo ari babanze ryo kwizerwa abantu barabirenga bakavuga ngo yaduhamagaye ifite umugambi mwiza aho guhemuka nkuze nakwemera guhemukirwa hanyuma Imana yo ikazihesha icyubahiro ndinginga abarokore gukomera kugakiza kuko karaza kubagirira umumare ejo hazaza niko konyine kagiye kubiranga muntu ikomeye ihesha umuntu ibyiringira atatekerezaga
imunyuza watibwiraga ko yanyura ariko ndababwiza ukuri ko rose riri imbera riragoye riragoye Sawuli niko bibiliya yavuze ngo agira umugambi mubi wo kujya kwica abana b'Imana arazamuka amaze kubica aravuga ati nabamunze nzabasanga mfite uburenganzira muri iyi si hari abantu bafite ubushobozi pe bavuga ariko ijyana bafite uburenganzira bafite ibintu byose yavugira hano Kacyiru ibintu bikarangira rwose ariko nurwo yategeka cyo nta muntu wigeze yambura umuntu Imana nubwo umuntu yakwambura ubuzima ntiyaba kwambuye Imana ubugingo bwa ujyana nabwo cyo nicyo nakundiye Imana uyu mugabo ngo azamuka agiye kurenganya ubwoko bw'Imana aragenda ageze mu nzira ngo yerekeze Damasiko ndatekereza ko uyu munsi ari Damasi mu murwa mukuru wa Siriya hano hakurya mu burasirazuba bwo hagati ndagira ngo uyu munsi wa none hayobowe na perezida witwa Bashar al-Assad ndatekereza hagati ya Siriya Irani Iraq Uzbekistani Kazakistani aho hagati wenda mu majyaruguru ya za Kuwete iyo ngiyo ngo ari mu nzira agenda mwumva gakiza kabagiye kurenganya ijwi riramuburira musanga yamubwira ngo Sauli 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 undenganyiriza iki mwumva gakiza cyo kamaze murumva mu gakiza Imana ibajije ngo Sauli we abantu banjye barenganyiriza iki urumva ariko bavuze niko bavuze dusangira ijambo kuko bano bantu bakirirwe bemera Imana Imana niki babona nkabo ahubwo ibabona nkayo wabyumvise nicyo gituma Imana igiye kurwana kuri yo itarwanye kuri Pascal wanditse mu Bafilipi yaranditse ngo muri we ni namu ubutunzi bw'ubwenge bwose no kumenya bwahishwe iyo turi muri we rero ntabwo hajya gushakishwa twe urenganyije jya barenganyije yo iza kwisobanurira muri njyewe nicyo gituma gakiza nkwiye kugakunda umva uko byagenze Sauli undenganyiriza iki kuko abana agiye kurenganya ab'Imana Imana ise yivuga iravuga ngo undenganyiriza iki muri bariya abantu Sauli ati urinde uwo ndenganya nkajya ngukorera ijwi rite ndi Yesu urenganya ukwiriye kuva muri iyo nzira n'abantu banjye ukabareka ukajya mu nzira igororotse kandi nona ndangije kuguhindura igikoresho cyanjye ndashimira Imana yabahinduye ibikoresho byayo ndashimira Imana yabagize abaririmbyi ndashimira Imana yabagize abayobozi bacu ngo mutuyobore ndashimira Imana yabagize abanyamasengesho ndashimira Imana yakugize umuvuga butumwa ngo ubuvuge ndashimira Imana hari abantu bazarinda bapfa batabwirijwe ijambo ry'Imana Imana ibari yibisangira kuko izi ko badashobotse cyanjye ni ugusenga nkera n'imbuto abatarakizwa sigiye ukabaha nanjye sinzi uko nakabonye nabonye nkizwa sinkwiye kubabazwa nabo ngo mvuge ngo runaka apfuye adakijwe kuko sinzi igihe azapfira na Sauli yakijwe bitatekerezwaga wowe senga wizere ukiranuke abatarakizwa Imana niyizi ibyo ari byo ubihorere ku gihe cyayo izuko izabigenza kuko w'imbaraga ufite ntiwababwiriza ngo bumve ariko umwuka wera basanze yababwiriza bakumva Imana nihabwe icyubahiro Sauli ngo arenganya abantu Yesu amaze kumufata nimusoma neza ngo aramubwira ngo ukwiriye kunyura mu nzira igororotse kagakiza navugaga ngo arazamuka ajya mu nzira yitwa igororotse asanga intumwa Yerusalemu ngo amarana nazo iminsi bamaze kumarana iminsi barahaguruka baragenda hanyuma ngo haciyemo igihe agaruka afite urwandiko rumwemerera yuko yakijijwe rwose aruhawe nande n'umusaza witwaga Mariyeri ngo aramuhamiriza aravuga ngo ndamushima mu mico no mu myifatire urwo rwandiko hano mu idini ryacu rya DPR turarugira icyo bita ubuhamya bw'abakristo baruguha warujyana ahantu ari hose nicyo gituma njyewe ntashobora kwishyura hoteli naba mfobeje Imana yampaye agakiza iyo njyanye rwa rupapuro nemererwa no kujya ku mushumba w'itoro rya DPR ku isi abaye ariho kumubwira ndi umukristo w'itorero ndarara ati ko ntakuzi ntintunze ari kuri urupapuro rukumbwire na ruhawe n'itorero uyobora nti kandi ungaburire neza kuko ndatura ubwo se najyaho yaka mbonye bidakunda namubwira ntunyakiriye nabi kandi nkora imirimo y'Imana Bibiliya iravuga ngo abonye urwo rwandiko agakiza katugeza ahantu hakomeye tutatekereza ko twagera agakiza kaduhuza n'abantu tutatekereza ko twahura ndabaha urugero rwa hafi nyakubo Spiyana ushingiye ku bubwa bwanjye nari mfite
ugakurikizaho ubuginga ukongeraho ubwohe n'ubwomanzi nagakwiye kuza kuvuga ubutumwa bwiza ku Kacyiru mu kampino mikorofone ariko mu nyungu z'agakiza Imana ibibona uzagira umumaro ikagutora nyutabizi ikakurerera muri ka gakiza ikazakubyaza wa musaruro naho ukazawugirira abandi nicyo gituma mubona nda naho bibaye ari byo guhamagara abantu ngo baze bavuge barakagira sinaze ahubwo aka niki ntagakiza mateso tungana ntamenya kigira cyabonde nagiye wacu ndamubona ndamuramutse ni mate ntiwaramutse numva ngo waramufe amenya yashujwe mwaramufe ntavuga none agakiza kaduhaye kuba tukira abagabo kaduhaye kuba tukimeze uko tumeze bandugu ni mumbabarire mugakomereho ejo karabagirira neza mutatekerezaga ko byashoboka agakiza agakiza nagize amahirwe Pastor Vesa yasohotse akenshi nkunda gutanga ubuhamya bufite ibimenyetso habwo njya mvuga ubuhamya utambaza ngo nkwereke uko byagenze mba mbifite ku murongo uyu mushumba pastori wacu usotse kubivuga nacyo bitwaye n'Imana tuvuga kwigize guhura n'ibyago bikomeye duhura n'inzara ku isi iratubabaza ikomeye no pastori angira inama arambwira tumukene rero cyo gihe yaratera pastori dusenga ahantu ati umukene yarya rimwe ku munsi atariko akarya nimugoroba ati kugira ngo bujye gucya bikimurimo ati kandi ati cyiza ati buryo usengeye bya birya Imana iguhaye ishyiramo intungamubiri z'abakire ati usenze ukavuga ngo mwami Yesu ati bishyizemo magi yivuze ngo ndagushimye bishyizemo bya bindi byose ati ukarangiza gusenga ibiryo byagiyemo vitamine ati niyo mpamvu ubona abarokore dusa neza kandi turya ubusa arangije arabinganiriza ndabyumva arambwira ati kandi nurya ni mana yo mwijuru mana iguhe umugisha ndavuga Vincent agakiza katwigisha uko tubaho kandi nta buzima tukabaho tutanduranya tukabaho tudateka imitwe tukabaho tudatongana n'imiryango yacu ubu hari abantu banze imiryango yabo ngo nta kibamari wese wayimariye iki ubona abantu birirwa batukabene wabo ngo babo mu mahanga ntacyo bamariye ukagira ngo niwe wabahita ikibajyana wowe hagarara mu gakiza wihanganira imibabaro ibonerwa muri Kristo Yesu hanyuma uzabureba icyo agakiza kakumarira kandi nunapfa Bibiliya ivuga ngo wahirwa bapfapfira mu mwami baruhuka imiruho yabo kuko imirimo yabo myiza ijyanye nabo ibakurikiye uyu mugabo ngo akora ibyaha bibi ariko Imana imuha agakiza imuhaye agakiza imuhindura umukozi muhindu uyu mukozi abantu baramurwanya kugeza ku rwego bamushyize muri gere bamujyanye mu manza nimusome igice cya 17 agahinda karabica nimumbabarire tugisome igice cya 17 kigaragaza ngo Paulo yirukanwa i Tesalonike nimugisome rero niwe yagiye ahura n'umupfumu wapfumuriraga abantu akora ibintu bibi arangije avumbura amayeri ye agakiza akajya gatuma tuvumbura amayeri y'abagome kuko twatindanye n'Imana tukaguma mu gakiza gakiza kakaduhesha ubuzima hanyuma Pawulo ngo aragenda avumbura no mugabo witwaga Eruma w'umukonikoni abari abayoboke be baramwanga bamugirayo bamuteza abantu nimugira ngo umurimo w'Imana ntuzabura kutarwanywa uzarwanywa rwose kandi urwanywe nabo mutatekerezaga uyu mugabo rero ngo arangije akora ibyago yiteza ibyago bikomeye ngo arangije bamujyana mu maprizo baramufunga kabiri baramufunga gatatu baramufunga arangije ikintu cyanejeje ariyo magambo rero twasomye umunsi wo kwitaba urukiko ku munsi we wa nyuma yitaba urukiko mu rubanza rurimo witwa Agiripa rurimo witwa Festo rurimo umukuru w'umujyi ngo arabitaba ageze maho akubitanye na Agiripa baravuga ati uyu mugabo ko nsanzwe muzi ko kera yari mubi nkaba mbona barimo bamushinze iby'inzira ya Yesu nkaba mbona barimo bamushinze iby'inzira y'agakiza ko mbona mu nyandiko bashyiramo Yesu cyane kandi uyu mugabo akaba yaramwangaga uziko hari igihe umuntu akizwa abantu ntibabyemere murabizira hari igihe ukizwa abantu ntibemere ariko sinkeneye kunakizwa ngo wemeze abantu ahubwo agenda ashaka kukizwa Imana ikakwishimira hanyuma
abanzi bo ntabwo ari ngombwa kubashaka ku isoko barahari uharanire gukiranuka ushaka inshuti abanzi bo bazizana ariko agakiza ukagumana Bibiliya rero ingaragariza ngo arimo aburana ahagaze imbere ya Agiripa mu rukiko Bibiliya ivuga ngo Agiripa kimubona aravuga ngo shingi ukuntu wangaguye umwami ukaba ariwe urimo umuvuga nta bindi bisobanuro hagarara hano wemerewe kwiregura dore icyanejeje ngo umugabo arambura ukuboko ati ndishimye nyakubaho Agiripa ko rero ngiye kwireguriraho kandi cyane cyane kuko uzimpaka n'imigenzo byo mu Bayuda byose nicyo gitumye nkwinginga ngo wihanganire kunyumva ingeso zanjye siko dusomyera ingeso zanjye uhereye mu buto bwanjye ni Yerusalemu abantu bose baranzi ko nari mubi abantu bose baranzi ko nari mubi hanjye kandi nabivuga abantu bose baranzi ko nari mubi njyewe baranzi nubu muzajya ubutare murebe mubaze itsinda ry'amabandi ba kidari batisiye turi amabandi akazi turi ingegera utubonye akiruka none dore muteze amatwi ariko imana iraryoshye nigende wanga imana bizamubera isomo n'ukuri kw'imana ubu muteze amatwi barakagira gyeho baraguteze gute subwo ni gute ubundi bumuneze amatwi gute mugiye mwagakwiye kuba murimo mwirukanka ibishyimbo nabitwaye amagi nkayakwambura nkayanywera mu isoko kureba nje nanywaga amagi mabisi mu isoko nkayakwambura nkayanywa none agakiza dore muri icaye mwese muteze amatwi barakagira rutwe yu bega imana nimumfashe tuyikomera ama agakiza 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 gako ariko se ubundi byite gute agakiza gakiza haleluya uyu mugabo ngo yiregura aravuga ngo ndishimye ko ari wowe ngiye kwiregura cyane cyane kuko uzi impaka abantu bagira impaka rya se yakizwa rya se yaba umurokore rya se byagenda gutya ariko reka nkwibutse ibintu bitatu ubyumve cyane nta kintu wakora mwisi ngo unezeze abantu ariko hari icyo wakora ukanezeza Imana mu bantu ntacyo wakora batatu bakwishima barindwi ntibishime barindwi bakwishima bakatatu bakabihakana umunani bakwishima babiri bakabihakana babiri bakwishima umunani ukabihakana nicyo gituma udakwiye gukora ngo abantu bishime kuko wacyo waranditse ngo mbese ni ishimwe ry'abantu nshaka cyangwa n'Imana nkorera arangije aravuga ngo abantu bakorera gushimwa n'abantu ariko twebwe nuko yanditse turaharanira gushimwa n'Imana abantu ugenda gake bakavuga bati baba we ni kinya bari ntikize kugenda wakwihuta bati ya baba baba ararwaye mu mutwe yaracanganya ikiwe waceceka ngo urasuzugura wakererwa ngo wishe gahunda wazinduka ngo uribonekeze wumve iby'abantu wavuga igifaransa ngo uriya ni uwakera wavuga icyongereza bati uyu ni ubu bakubona nuzamukanye n'umubyeyi cyangwa n'umukobwa batakunda abagore bakubona utambikanye n'umugabo cyangwa umusore batakunda abagabo ayiga data watwese we wasura barya ngo arya cyane waba utariye ngo yirase ukibaza ni iki kintu wakora ngo abantu bemere ariko Bibiliya yaravuze ngo kubaha Imana iyo bigeretseho no kugira umutima unyuzwe bigira inyungu nyinshi kandi birazibyara wabwiriza iminota itanu bati nta mavuta kigira wagenda iterano ritarangiye batarapinga kandi ufite ibibazo byawe mudahuje telefoni iraguhamagaye ntago ihamagaye urusengero ihamagaye nyirayo mu rugo hari ikibazo ugasohoka ujya mu kibazo batarapinze nta kintu twakora ngo tuzagere ku rwego twemeza abantu ariko hari icyo twakora tukagera ku rwego Imana yishima umuntu wese ufite umutima unyuzwe kandi uciye bugufi Bibiliya iravuga ngo Imana ntizawusuzugura n'abo bantu Imana yishakira naho iby'abantu nuko ari ukugashyiramo imodoka 20 bazavuga ko wagasipiye wangije ibintu nushyiramo 2 bazavuga ko uri umukene nubakira cyane bavuga ko wabiraseho nutaba bavuga kugira ubugugu dukora iki
nutwita inda bati ntazayibyara, nuyibyara bati ntazamurera, numurera bati ntacyo azamumara, nakikumarira batajya ukuzimu. Dukora iki? Nutega igitambaro ngo uri nzakagendana, nutagitega ngo waraguye, dukora iki? Nutega rifuti ariko bariyabo nibayiguha, ibintu usanga ibintu byose bidahura, ariko agakiza kajya kabihuza bigahura, izina rya Yesu rigahabwa icyubahiro. Uyu mugabo rero ngo araburana ati ndishimye ko ariwe ngiye kwireguriraho, n'impaka z'aba bantu urazizi ngo ko yiregura abantu bakajya bavuga turireguye kabisa, abandi baturireguye waraha, abandi batari hamuduriraho uravuze, abandi bati ni ukuri ko Imana uyu muhungu arireguye, abandi buri wese uko abyumva niko abivuga. Agiripa ngo Festo abonye ko abantu bose bemeye kwiregura kwa Pawulo ngo araguruka ati pocaceka wa kigabo we, ubwenge bwawe bwinshi buragushajije, agakiza kaduha guca bugufi kandi ibidusagarira biriho. Ngo abaciye bugufi aravuga ati ariko nyakubaha Festo, ntabwo nsaze, aya magambo nyavuganye ukuri no kwitonda, maze n'uyu mwami ibyo mvuga arabizi, urabona nasaze. Ngo arangije aramubwira ati genda wicare ngira icyo ratanya kubaho. Agiripa, ntabwo wemera ibyahanuwe iby'amategeko ya Mose avuga, nta kindi ndegwa uretse ibyo Mose n'abahanuzi bahamije. Wa mugabo naramwangaga, nanjye aramfata arancakira, ubu niwe ndimo mpamya, ndimo ndavuga Imana uko yakabaye, ndimo ndavuga ukuntu yankijije. Nibwo muzabona hari abagore bavuga ukuntu Imana yabakijije uburaya, mubona abagabo tuvuga ko yadukijije ubuswikiri, twebwe tuzavuga Imana. Ushaka kumbuza kuvuga Imana sinakwishinga, sinzi ibyawe, njyewe nzayivuga, ugaye ibyo ugaya, ushime ibyo ushima, ariko njye nzavuga Imana, nzi icyo Imana imara. Ntabwo nzakwishinga ndugu yangu, sinzi uko waje, njyewe nzivugira Imana, nzi icyo imariye, nzavuga ko Imana itabara ndabizi, nzavuga amaboko y'Imana. Ibyo kumbwira ngo ninceceke turakabya, nawe uzashaka aho ukabiriza, njye narahabonye. Mana uzakamira Imana mu kitoza, aramubwira ngo ndishimye. Arangije ngo arahaguruka aramubwira ati nyakubaha, niba kwihora nsanzwe nzi kubyemera. Ngo Agiripa aravuga ati ikinyoni kigurutse kitavuze bakita igishwe. Ngo ahita azamura ukuboko aravuga ati nyakubaha we, ibintu byose uvuze byari byo, habuze gatoya ukanyemeza. Nuko aba bantu barahamba nemeye kuba umukristo, ndabifuriza gukizwa babaruzi batanabaruzi. Agiripa aravuze ngo nuko aba bantu baraha ngo mba mbaye umukristo, ariko genda ndakwifuriza gukizwa bakureba, ukizwe batakuruze. Tugira abantu badakizwa bakirizwa aha, gakizwa mu rusengero, yaba aririmba ukabona ni umurokore, yaba ari mabwiriza nka barakagira ukabona ni umurokore, yaba ayoboye nka Sipiriyani ukabona ni umurokore, ariko yagera hanze ntumutandukanye n'ibyo akwiye gutandukana nabyo. Dufite abantu bakomerekeye mu rusengero kuko batwizeye mu bukristo, tugeze hanze barabura. Jambo ryavuze ngo ni ukuba umukristo inyungu z'agakiza, kuba mu gakiza. Iyo tubaye mu gakiza neza bituma na bene wacu bakunda Imana. Hari abantu banze Imana kubera twe, hari abantu utabwira Imana ngo bikunde kubera uko babonye bene wabo byagenze, ariko hari 2007 bitarapfukamira bayari. Imana ntihabwa icyubahiro, Imana ntihabwa icyubahiro. Hagakiza mugakomereho nicyo gishoro gisigaye, ahandi hose ni cyamunara. Mukomere kugakiza, niko konyine katabyara stress. Gakiza gashoboza abagabo kubaka ingo, agakiza gashoboza abagore kubaka, agakiza gashoboza abakobwa kubaka n'abasore, agakiza kadushoboza kuba mu buzima budahari kandi tubona dupfuye. Warangiza ukabwira Imana ngo nzi ko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Agakiza kadushoboza kubabarira. Uriya mugabo arasohotse yitwa Claude, nari nshatse korogaruka hano mvuga ijambo rimwe ugende umungarurira uriya mugabo. Agakiza gashobora kubabarira umuntu. Uriya mugabo yababariye umuntu wamugiriye nabi mbibona, aramubabarira kandi afite uburenganzira bwo kumukoresha icyo ashaka, aramubabarira. Uriya yitwa Claude,
tujye tuvuga n'ibintu dutangira ubuhamya bugaragara. Harahemukirwa mu rwego rukomeye. Komeza uhagarara aho ngaho kuro. Uriya niwe Papa Charlene. Umugabo wa Mama Charlene. Agakiza gashoboza abantu kwihangana. Ni n'umukristo wacu munyakabanda turasenga niyicarira. Agakiza. Agakiza gashoboza umupastori kubana na mwarimu. Agakiza gashoboza perezida wa korali kubana na dirija. Agakiza gashoboza umukozi kubana na shebuja. Agakiza gashoboza umushumeri kuba mu bushumeri bwatanduranya. Agakiza. Dufite abantu Imana yahamiriza ko bakomeye mu byizerwa. Agakiza. Harangije nababwira ngo kaba gato kaba kanini. Ndasaba abantu bose ngo bamere nkanjye uretse iyi minyururu. Agakiza. Mu minsi yashize nigeze kuvuga ngo ngiye kurinda agakiza igishaka kibe. Mura n'ibintu byinshi bigafata. Mura n'amajwi koroda mwarayazi abakozi b'Imana barayazi ngera no ku rwego mura n'amajwi avuga ngo ndwaye abadayimoni 40 cyera mugira ngo abantu nibavuga abantu baravuga we abantu baravuga baravuga muntu aritereka ahagaze mu rusengero nk'uru aravuga ngo giye ngo Imana yarambiye ngo barakagira ngo afite abadayimoni 40 ngo bari 70 babaga mu mugore we ngo none Imana yaruhuye umugore we ngo imukuramo 40 baramuhangwa mutwaza. Nicyagiye umugore wanjye yari umurwayi ari kara Yesu ari mu muhanda yirukanka igihe yari umusazi abanzi b'umusaraba bamfata w'ijambo bavuga ngo ukuntu twagabanya abadayimoni 70 ntwara 40 nasigara na 30 none ubu agahinda karakwishe ngo barakuvuga ufite iyi nkovu y'uruvugo agakiza kaduha no kwihanganira uruvugo tukavuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro kubwo imbabazi ze nyinshi ndamahoro niragije Imana data ngumye muri Yesu ibindi nibyo agakiza agakiza bantu mufite agakiza nimugakomereho kagiye kubiturufu yo kurisha ejo hagiye kuza bantu mwagataye nimugaruke kuko abantu bazakifuza katagihari turijyana ntibwo se n'iryo Imana niwe mwabuze wo murijyana ngo twagiye kubona tubona ngo insengero zose ziracuramye ngo tubona n'abazirimo bose baracuramye ngo Imana iratubwira ngo imperuka irageze ngo nta muntu ngo zongera gusubira mu rusengero ngo uzarusubiramo Imana izamwicirayo nti kandi imperuka yarageze ngo se Imana izabigarutse mu isi gukora iki kandi imperuka yarageze ngo nyine ngo nuko ngo ikindi ngo Imana yatubwiye ngo umuntu uzongera gutanga amaturo mu rusengero ngo nta mugisha ateze ngo noneho uzibeshya akayatangira kuri telefone ngo telefone yizabura rezo ngo nta uzongera kumuhamagara ndavuga nti karabaye ati none twe twabuzaho tubuvuga ati genda ubituvugire ntese genda ndabivugira yuko umva insengero ntazi gihari ngo nurutabona naho bivuga ngo urajya bandangira ngo aho najya sanga abahungu bafite ibikomere bakabyita imvugo y'Imana ahubwo baragira ngo banyura mu bikomere byabo batume nanjye njya mwishyiramwe ry'abanzi b'Imana Imana ibavume turi kumwe nanjye amacandwa narukire bavuganira kane yarurema bise nabivamo haciye akanya harambira tugende bitangariza abantu ndavuga ni noneho nimba guturira kuri telefone ari bibi reka nze mbanze mbigerageze masabye mu mopeyi kwitorere iwacu nohereje amafaranga 2200 nafite 82 kuri telefone ndayohereza ndituriza nka saa 11 mbambonye 2028 banongeye nohereje 2800 mu gitondo nsanga telefone yangira iriho 2210 ndavuga nti niba ari uko Imana izifunga ikomeze ifunge ntacyo ndakomeza mbikore niba ari uko Imana izifunga izifunge ni ukuri ko Imana agenda agomeza mbikore nimba imperuka yarabaye ubwo narasigaye agakiza ntabwo kaduhesha kwangiza no gusibura agakiza ntabwo kaduhesha kwangiza no kugaruka inyuma ngo dusiribange ibyo twari twarasizira
Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi niko ari nabwo ubutumwa bwahindutse muhaguruke tuvuga ubutumwa bwiza nk'uko buri tuvuga Imana nk'uko iri tuyikorera nk'uko iri unkorera wese data azamuha icyubahiro urinda umutima we azagororwa ingororano ikomeye ngo umuswa ajya yibwira ngo nta mana iriho ariko twebweho turabiza Imana yacu iriho nimugume mu gakiza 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 katugaburira abantu badakora boneho gushimira abantu bose bagize uruhare kugira ngo tuve muri coronavirus tuve muri tuve muri guma mu rugo tugaruke mu buzima busanzwe boneho gushimira abarokore bafashije bagenzi babo boneho gushimira abarokore bohereje bagenzi babo ifu y'ubugari boneho gushimira umuntu wese wagize uruhare rwo kumenya ko mugenzi we yabakeneye kubaho akaba hari icyo yabo hafi y'abantu wakure mwese ndambuye ukuboko kumugisha Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu gakiza gakiza akamenya ko mwene so hababaye agakiza akamenya yuko uwo mubana ababaye jo bundi hari uwambwiye ngo barakagi ngo sinenze ko nashatse impyisi nibyagenze gute ntimbwire ati ni igipyisi ati sinaha ni impyisi ntesebye ati do anyereka ahantu ngo umugabo yamukubise fera bito kandi babana mu rusengero birakwiye ko Imana yigakora umukwabo mu nsengero igasigazamo bakwiye kubamo agakiza abantu bitwikira ibintu bisa n'agakiza tubonye batinze mu nsengero tugira ngo barakijijwe naho wa mugani uwo mubyeyi n'impyisi agakiza jo bundi naragerageje umuntu arambwira ngo barakagi ngo urabona Imana ibaho ntikubera ikitabaho ngo yabibaho ikakugira itya ntariko ibaho niharyura inshuti yanjye ati nini mbitabaho ndagira ngo uzishime yuko ntahemutse reka ndeka kunezeza Imana noneho wowe uzishime ko ntahemutse tujyana kwa muganga tugeze kwa muganga usanga uwo munsi umugore wanjye yasaze birenze noneho ngo yaraye arwana ntabwo ari mikorofone nshaka rwose icyo nashaka genotype noneho yaraye arwana baramuzirika yamuzirika ikarahise bamuzirikira ku mapingo gutya ngeze indera nsanga umugore wanjye ari kunyagirwa n'imvura nyinshi n'amapingo yambaye n'ubusa ndamwitegereza abadayimoni bakambwira ngo barakagi ngo wakwigendeye abantu bajya bumvira amahugurwa y'ikuzimu bazimu baramugura we barakagi karabe none uyakira umugore wawe ntiwamugane wamutaye ukiruka ntari koko muve mu mahugurwa y'abadayimoni twongere dukizwe abadayimoni bikoreka ko abantu bakwanze shitani yikoreka ko abantu bose ari babi babi wabonye ni babandi ariko nabeza baracyahari abadayimoni bikoreka kupfuye sanza ameza cyambwira Imana ntuwite umuntu w'umugabo uri handagaza ugahemukira umugabo mugenzi wawe urabona utambabaje koko ariko wambabaza utambabaza sinzakuva ngaruka mu masengesho bidateye kabiri Imana irambwira ngo ngukirije umugore ngayo ngo koko Rodina yarakiza ari muhira Imana ni hafi bagabo ubu dutaye ngo koko duti ngo koko babyeyi dutabana hariho mahano hariho mahano si n'ibintu ni amahano ariko agakiza kadushoboza no kwihangana kamvuge ku nyungu z'agakiza nsoze dusenga agakiza kadushoboza no kwihangana mu makuba agakiza kaduha kubabarira mu gihe hari umuntu wongiriye nabi bikomeye mu rwego rwo hejuru rwo hejuru nkijijwe ijwi rirambwira ngo uzagenda umubabarire ndataha ngeze mu rugo ndagenda musanga aho yari yabaga ingoma i Butare ndagenda namubwira nti ndakubabare namubabariye kuwa kanapfa ku cyumweru twatabaye umukecuru uvuye Impare arambwira ngo Imana yambwiye ngo abana banya kwigendera uzabarere agakiza kaduha no gushira inzigo
niba ugihorana ubwo buntu mu mutima nturakizwa neza niba ugihorana abakugiriye nabi ukaba ari buhorana mu mutwe ntabwo mbujije kwibuka kwibuka si bibi ikibi ni ukwibuka ugakora nk'ibyo abandi bakoze ariko agakiza akaduha imbabazi abana ndemera mu buryo ntashoboraga ntagiraga ne uwo mbonye ufite akazi nka mu murangiro umwa abana umukobwa arakura umuhungu arakura naho imana yateganyije ko babana aribo bazantunga mu bihe bibi ejo bundi narapfuye narapfapfanye nirirwa nkanuye amaso meza nk'agashwiriri nta buzima urugo rwanjye rwarasenyutse ntagira icyo ndya nirirwa mu maresitora nsaba ibiryo mbeshya ngo nibye inkoko naho inkoko ari njyewe babana barabimenye agakiza katuremera ubuzima bw'ejo bundi tudatekereza uyu munsi rero iyo twizirikanye tugira ngo ubuzima burarangira nimugoroba ariko buracyakomeje babana baraza baragenda barabiganira barabiganira umukobwa aravuga ati koko umuntu papa yadusigiye akemera akatugirira neza papa yaramuhemukiye habeho mw'ubwo buzima abana barikora ari babiri baragenda bakodesha inzu ku gitega 1500 barangije bashyiramo matora bashyiramo baranshakisha aho ndi baza kunsura barambwira ngo duherekeze nababwira kuko natinyaga kuza aho abantu bari nari nararangiye nagira nkane ati hara kandi tutarakubwira bakaba bashatse ikintu bambwira ndagenda nshiduka tugeze ku gitega mbona barakinguye arambwira ngo papa ngo ntabwo waba mu buzima nk'ubu turiho ngo Imana yazakutwishyuza ngo none akira urupapuro rw'amasezerano y'iyi nzu twishyuye amezi ane n'ibi bikoresho byose biri mu nzu n'ibyawe mba ndokokeye kuri babana nahaye imbabazi se kubw'agakiza ntabwo agakiza katugirira umumaro none aha n'ejo hazaza kazawugira agakiza inyungu zo gukizwa agakiza mwigize mwumva hari iminsi nigize kuvuga ku bintu by'agakiza mvuga imitego ibitego bye ibintu imitegere y'ibitambaro by'abagore mvugamo umugore wateze ikibo ngo ashaka kwemeza abandi ariko na Imana iramwemeza arabyina ngiye kubona mbona ikibo umutemeri w'ikibo ku mutwe ngo uvuye muguye nka hariya ngo ubwo yari yateze bya bindi nyine ngo yemeje abantu gakiza abantu barihindura nigize kuvuga ukuntu abantu bihinduye abafana b'ikipe imwe mukara n'umuhondo sanga umuntu n'umuhondo aho ugasanga aha n'umukara keza se n'umufana kandi ugasanga hari mu mirimo y'itorero ngo n'umukristo nawe ubwe ntiyiyizi muramurangira Imana agakiza inyungu z'agakiza duciriramo n'indwara dusome muri babaheburayo nsoze dusome muri cya gitabo cy'abaheburayo igice cyaho cya kabiri hanyuma twumve haranditse ngo kutirengagiza kwita ku gakiza gakomeye kutabyirengagiza abantu benshi barabyirengagije nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo nicyo gituma dukwiriye kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo babyeyi bakuru nimukomere ku gakiza bagabo bagenzi banjye nimukomere ku gakiza shuti z'umusaraba nimukomere kugakiza bana umunyumva nimukomere kugakiza yemwe abagataye nimwongere mugaruka Yesu aracyateza ibiganza yemwe abiyobagiza mwongere mugaruka Yesu aracyakiza ndagira ngo mbabwire ngo imbaraga zazuya Yesu bigatuma natwa twakira ntaho zagiye iyo wemeye gato Yesu arongera akakwakira nimuyobe Imana ninegurizwe izuru cy'umuntu yabibye n'icyo azasarura abantu bataye agakiza barimo barakora ibidakorwa abantu bataye agakiza barimo mu kinyarwanda baravuga ngo bari kwanjwa abantu bataye agakiza barahanganye abantu gusenga ntibikigezweho umuntu arumva ari burwanishe mwene wabo baziranye umuntu arumva ari burwanishe inshuti yafite ariko ibyo byose yaba urwana n'urwanirirwa bose birangira inzira yose ari igihe hinomu ariko uwarwaniriwe n'Imana akagezwa ku Mana n'iby'Imana imukoreye birangira inzira yibaye n'ubugingo izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro naringiza ngo dusenge agakiza gakiza
umuntu umwe yaraje arambwira ngo ngwita ngo ndakuvumye ngwita yikora ariko nkanibaza umuntu umvuma ibyo ataruzi ubu nijye ari bubikureho abihe nawe ubwe ntareba habikura ubu ninjye abiha ngo ndakuvumye ngo urakaga umusozi igicuri ngo uzapfe ntacyo wimariye ngo uzapfane urwo rutwe kandi koko ntiyabeshyaga nagiraga urutwe sinzi ahantu rwagiye agakiza kararuconse nagiraga uruntu ruguru niba rwabaga amabazi mu numbaza ariko nagira gakiza katugira abantu buse n'abantu muri mwe utari kunyweraho n'amazi none uyu munsi wa none niba mama b'abakobwa niba papa w'abahungu narararara n'abayobozi b'abandi ni kubera iki agakiza none icyo agakiza katumariye kaduha n'amahoro ngiye gusenga imana muhanuzi arambwira ngo umuntu yagututse bigera ku mutima w'imana nuko yambwiye ngo none imana irirahiriye ngo ibyo bintu byose yavuze nta na kimwe azakubonaho ngo kandi iherezo rye rizarangira bifasha abuzukuru be kuko yaneguye imana uyu munsi none tuvuga n'abuzukuru be bose barwaye amavunja bose ejo bundi nari ndiyo ndababwira nti dore mwazeze mama wanyu ariko nimukizwa muzakira none babiri bamaze kuza mu rusengero uturenge turagenda tugaruka ku murongo ubundi birenge bigenda biha intashya abatazi basabye dore bameze gutya agakiza mugakomereho ejo bundi hari uwambwiye ngo barakagiye ngo byancanze ndebera ntese nkurebera iki ati ndebera hari umuntu ukundangiye ngo urareba ntindareba ntubona ko ndeba ntindareba ati ndeberayo ntiheheze ati nyumiri yabyanze ati ndebera yuko ndi bupfe cyangwa ndi bukire ndamubwira ntuhuri yumva uri bupfe se cyangwa ati ndumva ndi bupfe ni ngaho ugenda upfe ese ikintu umuntu yiyumvamo ndakimukuramo turangije turasenga imana imubwira ibintu bine iramubwira ngo nibutse ibisorori byawe watwaraga ujyanye kwa muganga nibutse ko nta mfubyi yakuraranye ubusa nibutse abana wishyuriye amashuri nduwiteka ikibazo cyawe wari ufite ndakirangije ngo uhaye ibyishimo nk'uko wabishakiye abandi agakiza kaduha gufasha abantu kandi ntacyo dufite dusenge urumva ugikijijwe ndifuza gusengera umuntu uvuga ngo mana ibintu birimo bimpiga ndabona atari bikeya ndagusaba imbaraga zindenze iki gikombe ejo undi muntu wese tuzahura azabone nkiri ngewe ko turi guharanira kuzaba ejo tukiri twe nibura imana imfashe wenda kuwa gatanu sinzagaruka cyangwa no kuwukurikiyeho ariko mu kwa gatanu ko mu kwa cumi na kumwe cyangwa 2022 imana izamfashe nzabe ngikijijwe ngaruke ku Kacyiru imana izamfashe na 2024 tuzahure nkiri barakagira imana izamfashe nimugoroba numve nkwiye gutaha iwanjye nakwiye kubebera ngo ngende ahatari iwanjye nibura imana idukorera ibyo tube icyitegererezo cy'ibintu byiza ni ukuri kw'imana ibindi byose turimo dukenera hanze aha birahari musohoke murebe ko amabutike adakinguye ni wowe arindiriye senga utuje ntibari bukinga utaraza senga rwose ntibari bugukingirane barakinga ari uko uje buriya bakinguye kubera wowe tagisi ntayibura ugenda itagutwaye baragutegereje humura bana b'abahungu bakobwa mugiye kujya ku ishuri muhagurukana agakiza mukajyane abagezeyo nabo mubabwire bagakomerezeho mubwire abantu muti nubwo wakizwa nubwo wakwiga ariko udakijijwe n'ubundi ni uguhangayika bana bacu mujyane agakiza mugende mwera imbuto ku ishuri mugende mugaragaze ko mwari kumwe n'imana mugende mugaragaze ko muvuye mu babyeyi mugende mugaragaze ko muri abana b'itorero mugende musenga abagabo bagenzi banyu dusohoke hano twerekane ko turi abagabo umuntu umwe ejo bundi yohereje mesaje undi ngo shu niba ari shu furere niba ari iki ngo shu ngo ndagukunda ndumva umutima utari hamwe undi nawe ahita amubwira ngo we wagize amahirwe ufite ikibuga uwo mutima ukiniramo ngo iyacu yarahagaze
arakomeza arangira amubwira ngo ariko amubwira amagambo yandi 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 arangije urumva urimo yohereza message n'igitsina gore uyoherezwa n'igitsina gabo igitsina gore cyo kwa gabo kibakira yibonye kitariko nubundi mbibona rugo rurakada naho ni ntumwa ya shitani ishinzwe gusenya yoherereza abagabo bose izi message zimeze gutyo iteganya ko hari umugore w'uwo mugabo wayibona akabaragwakije bagore mutunga agakiza akabaha n'ubwenge ujye ugenzura uvuga ngo ariko ibi bintu mbonye uyu munsi ko umugabo wanjye atabigiraga ubu nibyo uhita usuzugurira abazima naho nituzamuka nibwo uzamenya ibyo ari byo ahubwo genda agace ubangize inzu ugenzuza agakiza n'umwuka umenye koko nimba ari byo cyangwa atari byo kuko hanze aha hari abantu barwanya agakiza mugabo atansiyo bashumba bacu mwitonde ubu dufite abantu b'inkebebe bazi guhimbira ibyaha abakristo bagenzi ba akazana n'inimero naho yari ahagaze n'umwenda no kucyapa jyewe namubonye ahagaze atya byagenze gutya byagenze gutya ariko umwuka wera muze kuwutuma ajye kutugenzurira kuruta uko abantu batugenzurira Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Mbese ayo magambo murayumvise nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Reka nsoreza aha nta yandi magambo mvuze. Nyuma yaho bambwiye ngo turaza kugira umwanya mwiza wo gusenga ariko turaza kuwugira twitekerejeho twaguwe neza ndetse mfite n'ubutumwa nka butatu Imana marayika y'Imana yampaye nicaye hariya ndaza kubabaha mu gihe cyo gusenga ariko mbabwire ngo twicaye hano umuntu wese arinda agakiza kandi agakomereremo nibyo naringiye kuvuga ngo haguruka dusenge ndabyihoreye ahubwo nshoje mvuga ngo amahoro y'Imana ruta y'umuntu yamenya abane n'abakunda Imana bose bafite imitima itaryarya muri Kristo Yesu amen.